Mwire neza bakunze televiziyo y'u Rwanda twinjiye umwanya w'ikiganiro izingiro ry'ubukungu murabizi ko ari ikiganiro kigaruka ku ngingo zitandukanye zivugwa mu rwego rw'ubukungu n'ubucuruzi tukaba rero uyu munsi by'umwihariko tuza kuganira ku bugeni. Ubugeni ni iki? Ese uruhare rw'ubugeni mu bukungu bw'igihugu cyangwa se mu iterambere ry'ubukungu ni uruhe? Ariko tunareba niba haba hari imbogamizi abanyabugeni bahura nazo ndetse n'ingamba zaba zihari kugira ngo izo mbogamizi zikurweho, bityo nyine uruhare rw'ubugeni mu bukungu bw'igihugu rurusheho kuzamuka. Muri kumwe nanjye uw'ababyeyi Jeannette, mu kanya gatoya turatangira twinjira mu ngingo nyirizina. Mwabibonye ko twerekeje mu gice twahariye ibanga ry'ubukungu, ariko nembi mbibabwiye ko turebera hamwe ibirebana n'ubunyabugeni. Abantu batandukanye binjiye mu bugeni kuva kera, ariko bikomeje kugenda bitera imbere, aho bamwe banabigize akazi gahoraho. Ese kuva kiri batoya, ariko by'umwihariko abagore n'abakobwa muri uru rwego bahagaze gute? Ese abatangiye gukora ubugeni babona ari ikintu cyabatunga ndetse kikanabateza imbere banatanga umusaruro nyine ku bukungu bw'igihugu? Twaganiriye n'umwe muri bo, ni Kakizi Jemima, aragaragaza aho ubugeni bumugejeje, ariko akanagaruka kuri zimwe mu mbogamizi ahura nazo nk'umunyabugeni ukiri muto, ariko by'umwihariko w'umukobwa. Ubundi nashyizeho miliyoni imwe y'amanyarwanda, ariko iyo wakunze igihangano burya wegera umu artiste mukaba mwabiganiraho, so byose birashoboka, ushobora no kugabanya. Yego, miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda, iki ni cyo giciro Kakizi Jemima yashyize kuri iki gihangano cye. Ni tablo isize amarangi agenda yifashisha kugira ngo akore igishushanyo runaka bitewe n'ubutumwa yifuza gutanga. Ushobora kumva ari amafaranga menshi, ariko Kakizi asobanura ko gukora iyi tablo bimutwara umwanya munini, ariko no kubona ibikoresho ngo biracyagoranye. Yitwa ngo please accept my shine. Hari imyumvire dusanzwe tuzi muri sosiyete ivuga wenda urugero ngo umugore hari ikintu atabasha gukora, umugore hari ikintu hari ahantu atagera, ariko ni mu rwego rwo kuvuga ati nyine niba nateye imbere, accept my shine, emera ko nateye imbere ahubwo unamfashe gutera imbere kurushaho. Tablo nk'iyi ngiyi imfata nk'icyumweru, ariko biterwa cyane cyane niba ariyo uri gukoraho gusa cyangwa uri no gukora ku bindi bintu. Uvuga ariyo uri gukoraho gusa. Ariyo ndi gukoraho gusa ishobora kumfata icyumweru cyangwa iminsi itandatu, ni nk'aho ari icyumweru. Ariko ibijyanye n'ibiciro byo buri muntu ashyiraho igiciro bitewe wenda n'ibikoresho, ndetse ikindi kintu kigena ibiciro ni kuvuga ngo eswe n'ubuhe butumwa urimo gutanga. Gusa ikindi kintu wenda nakomozaho bitewe n'ikibazo warumbajije, dukeneye abantu nk'uko umuntu avuga ati ngiye kuinvestinga mu kintu runaka, dukeneye umuntu uvuga ati ndi investinga mu bikoresho by'abartiste. Turahari, hari ecole d'art, tumaze kuba benshi, ariko haracyari ikibazo cy'ibikoresho. Nibaza ko hagize umuntu uvuga ati nibyo ngiye kuinvestisamo, byaba ari ibintu byatworohereza kuko ibikoresho byahenduka kandi bikaba bidahari kuri marché, kuko hari igihe ushaka ikintu ukakibura cyangwa bigasaba kugishaka hanze y'u Rwanda bikazakugeraho bihenze cyane, ugasanga ibiciro nabyo bigenda bizamuka. Kutabona ibikoresho hafi no mu buryo buhendutse, hiyongeraho kuba abanyabugeni bakiri bato by'umwihariko abagore batabona amahirwe yo kwigaragaza, bigatuma uyu mwuga utabatunga kandi nyamara harabugejeje kure. Njyewe ntabwo mbikora byonyine, mbikora n'ibindi, ariko urumva ngenda cyari mu bugeni n'ubundi, ibyo wenda kuvuga ngo ukoze amat-shirt araguzwe kugira ngo ubone transport, ubone ibyo bintu byihuse ubukeneye, ariko birashoboka yuko umuntu akora ubugeni kandi bukamutunga. Birashoboka kubera yuko ndetse no ku bugeni nkajya mu bindi ho gatoya, ariko by'ubuhanzi muziki nyarwanda wateye imbere, ariko wateye imbere kubera yuko community abanyarwanda twebwe twateje imbere cyangwa twitabiriye kugura guteza imbere abahanzi nyarwanda. Rero no mu gushushanya birashoboka, ariko dukeneye ubufasha, dukeneye ubufasha bw'ababishinzwe, dukeneye ubufasha bwa buri munyarwanda bagaha agaciro akazi dukora, hajya hanaboneka ama opportunity atandukanye bakatwibuka natwe kugira ngo tubashe kwiteza imbere. Abo bitunze benshi ni abantu navuga ngo babitangiye kera,
wenda bakuze kuturushaho ariko natwe birashoboka ni bya bindi nakomojo byo kuvuga ati niba duhereza izo opportunity ziba zihari kuko zirahari z'abartiste hakazamo gusaranganya amahirwe natwe bizatugeraho kandi tuzabaho ari byo bitubeshejeho birashoboka ariko kugira ngo tubigereho nuko nyine twigaragaza nkuko nabivuze abantu bakatumenya haboneka opportunity bakatubwira hanyuma natwe tukanafashanya dukorana nyine kugira ngo dutezanye ingabo mu bitugu. Kakisi Jemima avuga ko yaje gusanga nawe ubwe hari bagenzi be benshi atarazi. Ibi biri mu byatumye bagira igitekerezo cyo kwibumbira hamwe bakaba baratangiye kureba uburyo byakorwa kuko ngo basanga ari bwo buryo bukomeye bwabafasha kumenyekanisha ibyo bakora bityo bakarushaho gutera imbere akawa mugani ngo abishyize hamwe nta kibananira. Umunyabugeni twaganiriye rero ati birashoboka ko ari akazi kagutunga ariko dukeneye kwishyira hamwe ariko tugaterwa n'ingabo mu bitugu n'inzego zibishinzwe. Murabizi rero ko mu gice cy'isesengura mba ntari njyenyine tuba dufite umutumirwa cyangwa se inararibonye mu kintu runaka cyangwa mu rwego runaka kugira ngo nyine turusheho gusobanukirwa n'ibyo tuba turi kuganiraho. Uyu munsi rero ndi kumwe na Bruno Iradukunda akaba ari umuyobozi wungirije w'urugaga rw'abanyabugeni. Mwiriwe. Mwiriwe. Tubahaye ikaze muri studio za Televiziyo Rwanda. Ego murakoze cyane. None wenda mbere yuko umuntu anareba ibirebana n'uruhare rw'ubugeni mu bukungu bw'igihugu umuntu yabanza kibaza ubundi iyo tuvuze ubugeni ni iki n'abakora ibihangano biri mu ruhe rwego? Abanyabugeni ni abantu bakora ibihangano mberajisho. Abantu benshi ibyo bamenyereye ni tableau ndetse n'ama scripture ariko ubu ngubu hajemo na art ariko iri digital. Nayo mu byukuri ubibumbiye hamwe nibyo bintu bitatu nibwo bugeni. Yego. Hanyuma twaganiriye n'uyu Kakisi Jemima ni umunyabugeni hari ikintu akomojeho ati ubugeni bushobora kuba bwatunga umuntu. Wenda dufatiye nk'urugero kuri imwe muri tableau izo iyo twasanze yarari gukora yavuze ati igiciro nayishyizeho ni miliyoni. Si amafaranga ashobora guhita yakanga umuntu uje kubaza igiciro? Ehe birashoboka. Namafaranga koko umuntu ashobora kumva ko ari menshi ariko ku ruhande rumwe nanone ashobora no kuba ari makeye. Burya igitekerezo nta ni ikintu utaha agaciro ngo ukabone. Ino si iteye imbere kubera ibitekerezo by'abantu. Igitekerezo rero cy'umuhanzi nacyo ubwacyo gifite agaciro mbere yuko tujya kubikoresha yakoresheje amarangi mu byukuri arahenda biragora kuyabona. Ubwo rero mbere y'uko umuhanzi burya agena igiciro cy'igihangano arabanza agaha igitekerezo cye mbere na mbere igiciro, yamara kubona igiciro kinyuze igitekerezo cye akajya kugura ibikoresho agakora bya bihangano. Ubwo rero nibikoresha amafaranga yatakaje mu kugura ibikoresho niho yongera guhera agena igiciro cy'igihangano. Yakomoje nyine no kuri ibyo bikoresho agaragaza yuko hari imbogamizi ariko wenda mbere yuko tureba kubirebana n'uburyo mubona ibikoresho n'ibiciro byabyo mufite urugaga nyine rw'abanyabugeni. Ese uru rugaga rukora iki, rushinzwe iki, rufasha iki abanyabugeni? Uru rugaga rwagiyeho ngo rutangire ruvuganire abanyabugeni rugaragaza ibibazo bihari ndetse rubabumbire hamwe bo ubwabo ku giti cyabo bareke gukora nkaho bakorera mu kigare bakorera mu kirere. Hari nabyo bituma hari opportunities ziboneka ariko abo ba artiste ntibaboneke. Ubwo rero mu rwego rwo kugira ngo bagiraho babarizwa ndetse n'amahirwe azagenda aboneka abashe kubageraho nako kamaro k'urwo rugaga. Yego. None kubirebana muri izo nshingano nyine birumvikana ko n'ubundi ibirebana no kugira ngo mubone ibyo bikoresho
ku giciro cyo hasi bon kitabaremere ariko no hafi yanyu yakomeje kukuba hari igihe ushaka igikoresho hano ku isoko ry'u Rwanda ukakibura ukababitumiza hanze kandi bikakugeraho bihenze nk'urugaga rw'abanyabugeni ni iki gikorwa kugira ngo nyine ibyo bikoresho mwifashisha umunsi ku wundi biboneke kandi ku giciro cyo hasi icyo ni ikibazo ubu ngubu kikiri kwigwaho uburyo ibikoresho abantu batangira gushora imari mu gushaka ibikoresho by'abanyabugeni ariko nanone kubera ko imyumvire ugereranyije n'ibindi bihugu imyumvire uko abantu batekereza batinya gushora imari mu bugeni kuko deja baba babona ko abantu babishaka babikenera bakiri bakeya ndetse n'ababigerageje bakazana ibidafite karite bigatuma n'ibihangano bisohoka rimwe na rimwe ushobora kugereranya ugasanga hari umuntu ufite igihangano cyiza ariko ibikoresho yakoresheje ugasanga byishe wa mwimerere cyangwa se bwa bushobozi bw'igihangano cye ubwo rero nk'ibikoresho wenda tufateshe nko ku marange wavuze ko ahanini ari nabyo bizwi cyane aya marange mushyira kuri za tablo afite uwuhe mwihariko kugira ngo nyine umuntu yumve dushobora kuba tubona amarange menshi ku isoko ariko tutazi ngo ayo mukoresha afite uwuhe mwihariko ari nacyo gituma nyine wenda ataboneka cyane aya marange ntago ari amarange asanzwe ntago ari aya ngaya asigwa ku mazu asanzwe ni amarange yihariye yakorewe ubugeni yakorewe abartiste ntabwo akorerwa hano mu Rwanda nibyo aratumizwa nk'uko ibindi bikoresho byose bitumizwa ni amarange rero ahatandukaniye n'ayandi nuko ari amarange umwartiste abasha kuvanga mu buryo ashaka agakora ibara ashaka ni ukuvuga akaboko ke kararitegeka iryo range naryo rikamwemerera kuba yakora irangi ashaka akoresheje amarangi agiye atandukanye ariko yagenewe abahanzi yego none umwarimu ukomeje kukuba abashoramari ntabwo bari bumva ko basho kuyazana ayo marangi uretse n'amarangi n'ibindi bikoresho ngira ngo umukoresha n'uburoso n'ibindi n'aya matablo ngira ngo nayo ibyo mushushanyirizaho biba byihariye abashoramari ese nk'urugaga rw'abanyabugeni mwaba mwaricaranye nabo wenda kugira ngo mubagaragarize icyo kibazo ariko munabereka ko hashobora kuba harimo inyungu kongira ngo n'ubundi umushoramari we abagamije yego gukemura ikibazo runaka ariko agomba kubona inyungu hari iyo ntambwe yaba yaratewe kugeza kuri ubu turimo gusura bamwe mu bo tuzi bazana ibyo bikoresho ndetse nabo bakatwereka imbogamizi koko ibikoresho naho babikura nabo n'ababigura dusanga koko abahanzi babigura baracyari bakeya ari nayo mpamvu wa mugani usanga biterwa edaheri nuko aho bituruka cost naho iza iri hejuru noneho umuhanzi ujya kubigura kubera ko abakiri batoya batarabona n'ubushobozi yagera ku isoko akananirwa guhaha ubwo rero turimo turacyari kwiga ku buryo hajyaho ndetse no gukora ubuvugizi ibyo bihangano bikaba ayo ibyo bikoresho bikabasha kugera hano ku giciro gitoya yego wenda tukiri ku birebana n'ibiciro twaganiriye n'umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco ambassadeur Robert Masozera kugira ngo tumubaze ku ruhande rwa leta n'iki cyaba gikorwa nyine mu rwego rwo gufasha abanyabugeni kubona ibyo bikoresho n'ibyagarukaho ujyanye n'ibyo bikoresho nyine biboneka bigoranye yego urabizi yuko ubundi mu Rwanda gahunda ihari niyo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda ureba hashyizweho gahunda yo koroshya imisoro y'ibikoresho by'ibanze byinjira mu gihugu ku buryo twizera yuko ibyo bikoresho bihenze byajyaga bibura wenda bishobora kuza ari ikibazo gishobora kuzakemuka ariko na leta iyo urebye usanga yarongereye ubushobozi mu buryo bw'ibikoresho mu bigo by'urubyiruko biri mu turere hirya no hino sinzi nimba babizi yuko mu turere hafi ya twose tw'u Rwanda hari biriya bigo by'urubyiruko bya bita Yego Centers hari n'ibindi bya Innovation Centers cyangwa Creation Centers byagiye bishyirwa mu turere twose ibyo rero nabyo usanga byaraze bigafasha
cyane cyane urubyiruko nabo ngabo baba badafite ibikoresho cyangwa babibona bihenze muri aho ngaho muri ibyo bigo usanga leta iba yaragiye ishyiramo ibikoresho nk'ibyo rero ugasanga urebye hari gahunda n'izo ngizo zitandukanye zagiye zishyirwaho zifasha abahanzi cyane cyane nk'abo bakizamuka urabiza nk'ibi yitwa yahanga umurimo gahunda yahanga umurimo birafasha hari n'indi gahunda y'amarushanwa cyane cyane yo kuzamura cyangwa gushakisha impano z'abahanzi Rwanda Art ubuhanzi ngira ngo abari mu buhanzi barayizi ati hari ibikoresho byagiye bishyirwa hirya no hino mu rwego rwo gufasha abahanzi muri rusange ese ibingibi mwaba mubizi nk'urugaga rw'abanyabugeni kugira ngo umuntu afashe nyine b'abanyabugeni cyane cyane abakizamuka kugira ngo bashobore kugera kuri ayo mahirwe leta yabashyiriyeho nk'urugaga rw'abanyabugeni hari ibyo dusaba cyane cyane ibyo dusaba leta ndetse bimwe na bimwe tuzi uko bigenda bikorwa ariko hari ibishobora gukorwa tukabasha kubimenya nyuma ari nayo mpamvu rimwe na rimwe usanga no mu byo tuba dusaba hari uko inzego zakorana zakwegerana kurushaho kubera ko twebwe tumenya ibyo abahanzi bakeneye kurusha undi uwo ari we wese ariko mu by'ukuri ibyo leta imaze gukora nanone ntitwabyirengagiza ko ni byinshi cyane cyane noneho mu kumenya koko agaciro k'umuhanzi natanga nk'urugero kugira ngo abantu basobanukirwe imbaraga leta imaze gushyiramo nk'uyu muhanda ino free zone iri mu Biryogo hariya iyo bitaza kuba leta no kumenya agaciro k'abahanzi bakiri batoya kuko twaricaye dukora design iremerwa ndetse ihabwa n'umwanya turayikurikirana kuva itangiye gukorwa umuhanda kugeza urangiye ubwo rero icyo ni kimwe mu kamaro n'inzego ndetse za leta zidufasha kugeza kuri ubu ngubu yego hanyuma noneho hari n'ikindi ikibazo kirebana no kubona amahirwe cyane cyane ku bakiri bato ngira ngo umwana bikomeje muti urugaga rw'abanyabugeni nyine rufasha abanyabugeni kubona amahirwe ahari ku isoko cyane cyane abakiri bato ariko ngira ngo bagaragaje yuko usanga yego ubugeni bwatunga umuntu ariko kugera uyu munsi butunze babandi bahereye kera bakuze abakiri batoya cyane cyane abagore atusanga basubira inyuma ese inteko y'umuco yo ibivugaho iki mbere yuko nda dukomeza reka dukurikire umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco ibyo bavuga nibyo nta buryo bwari bwarabayeho bwo kugenda umuntu ashakisha abo bafite intege nkeya niyo mpamvu rero hajeho izi gahunda nk'iyi gahunda ya Rwanda tubahanze mu by'ukuri iyo urebye ninagamije cyane cyane nk'abo batari bazwi batamenyerewe badafite ubushobozi ikaba n'impano zabo zikamenyekana kandi koko bakamamazwa usanga rero ikibazo ari nabyo akenshi tuba tubasaba ni ukugerageza ubundi kwishyira hamwe iyo abantu bishyize hamwe no kubafasha biroroha nubwo buvugizi dukora buroha usanga ari gake akenshi tubasaba kugerageza kwishyira hamwe nk'abo bato bato batagira n'aho bakorera ariko nuko batabizi nk'ahantu nko mu ngoro ndangamurage ubungubu zose dufite usanga n'abahanzi barahahawe kugira ngo babe bahakorera urugero n'iriya ngoro y'ubugeni n'ubuhanzi iri Kanombe
usanga yarafunguye amarembo cyane cyane ku bahanzi batoya badafite aho bakorera badafite aho bashobora gushyira yamamurika y'ibikorwa byabo usanga n'ubundi hari ahagenewe kubafasha bakaba bakwerekana ibikorwa byabo ariko no mu ntara cyane cyane aho ari ingoro z'umurage noneho n'ibigo by'urubyiruko bya Ego Center ngira ngo uko kutaba bari hamwe no kudakurikira amakuru usanga nabyo wenda bishobora gutuma batamenyekana ariko ubundi amahirwe pe arahari arangana. Ni umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco rero ambassadeur Robert Masozera wagaragazaga yuko abahanzi bajye bashyirirwaho ahantu mu ngoro ndangamuco kugira ngo babe bahakorera. Ese ibi aya mahirwe muyabyaza umusaruro mute hari ikintu byahinduye mu mikorere wenda nko kuba hari ababaga badafite nyine wa mugana aho bakorera cyangwa se bibasaba gukodesha bakaba bafite ahantu leta yabageneye bakorera mubona byarahinduye iki? Ya bifite akamaro kanini nibyo koko hari ababashije kuhagana ndetse nibyo dusaba n'abandi cyane cyane abakiri batoya nuko aho hantu bahabyaza umusaruro uko bikwiriye. Nkeka ko biracyatangira biracyagoye kubwira umuntu rimwe na rimwe bitewe n'aho ariho na opportunity yumva ashobora kuhakura ugasanga biramugoye abahanzi batoya kubera ko hari n'ushobora no kubura amatike yo kuba yava ahantu ari niba buze ibikoresho burya kubona amatike nabyo byagorana ariko hari icyo byagiye bihindura kuko babashije kumenya ko aho hantu hahari ndetse bamwe na hamwe na bamwe bagiye bajyanayo ibihangano. Icyo urugaga rero rubereyeho ni ugufasha no gukangurira abo bantu koko gukoresha aha hantu hakabyazwa umusaruro. None mubona mugenda uruhare rwanyu mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu mubona rugenda rutera imbere ese niba ari byo koko mubona ari kimwarushaho gukora ariko yego munafashwamo na leta kugira ngo nyine urwo ruhare rurusheho kuzamuka. Nibyo koko turebeye no kuri uwo muhanda ni kimwe mu gikorwa cyagaragaye gikorwa cyiza mu iterambere koko igihugu kuko twahawe umwanya abahanzi bahawe umwanya ndetse baranigaragaza abahanzi batoya nibundi kuvuga hari ibikorwa byinshi abahanzi bakuze bakoze ari nacyo tubasaba gufata akaboko bari umuntu babo abana babari inyuma bakabereka koko nabo ubwabo amahirwe bayageraho cyane ko bo bafite byinshi bakoze ariko icyo basiga inyuma cyangwa se abo bana bandi babari inyuma nimbuhe buryo babafata akaboko koko nabo bakabinjiza muri kuruse kugira ngo ibyo bakora bibagirire akamaro. Yego tugana ku musozi mu masegonda makeya kuba abakiri bato ariko noneho b'abadamu cyangwa se abakobwa bagaragaza bati turacyari inyuma urugaga rw'abanyabugeni mu bivugaho iki se nibyo biterwa n'iki uko biri kose burya iyo umuntu yumva hari ikibazo haba hari impamvu ibitera mubikoraho iki? Nkeka ko hashobora kuba hakiri ikibazo cyo kwitinya ariko dukangurira cyane cyane ab'igitsina gore ndetse na opportunities zigenda ziboneka usanga hari aho bakubwira niba bakenewe abari bukore ari nka batanu bakadusaba ko byaba byiza harimo abakobwa byibuze babiri abakobwa babiri rero rimwe na rimwe kubabona hari igihe biba ikibazo kubera ko abahari ni bakeya ariko n'abahari rimwe na rimwe ugasanga baritinya. Ubwo ntabwo byaba biterwa n'uko nyine n'ubundi iyo bahageze babona nta mahirwe bahawe akaba yaza akabona nyine mwamuhamagaye gusa kubera yuko mukeneye kuzuza wa mubare? Oya ahubwo tuba tunabishaka tuba dushaka cyane ko abo bakobwa kuko ni na byiza kuko igihe tugezemo ntago nta muntu nta ibyo kurebera umuntu ni umukobwa undi ni umuhungu twese tuzi ko amahirwe angana kandi abo bakobwa barashoboye hari n'igihe baba bakora ibyiza kurenza abahungu. Icyo basabwa ni uku
kwirekura bakareka kugira ubwoba ngira ngo no kwibumbira hamwe kuko na DG w'inteko y'umuco yabigarutseho no kwibumbira hamwe kandi kuko amahirwe arahari iyo turebye ibyo leta iduteganyiriza tubona ko hari amahirwe koko urakoze cyane twari kumwe na Bruno Iradukunda umuyobozi wungirije urugaga rw'abanyabugeni mwakoze cyane yego mwakoze reka rero namwe abakurikiye televiziyo y'u Rwanda mbashimire cyane naha dusoreje ikiganiro izingiro ry'ubukungu izindi gahunda zirakomeza mukomeza kugira ibihe byiza